Amarira yari menshi cyane ubwo bashyinguraga umubiri wa Desire. Abenshi baramukunze kubera ukuntu yaganiraga, kandi umuntu abibona akarembye. Desire, murumuna wa Mitsutsu witabye Imana akiri mutoya cyane, yasize inzibutso nyinshi ku isi. Ndetse uyu Desire witabye Imana azize uburwayi bwamubabaje cyane, uburyo yabyitwayemo kugeza yitabye Imana byakomeje abantu bagiye bamwegera, kuko yageragezaga uko ashobojwe kose akagerageza kwereka abantu ko nta kibazo afite gikomeye cyane, nyamaze abantu bose bari aho babibona ko ababaye cyane. Atera story ze zisekeje. Abenshi baramukunze kubera ukuntu yaganiraga, kandi umuntu abibona akarembye. Amazina yitwa Misago Desire, akaba yaravutse ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu mu 2000. Uyu Desire yitabye Imana ku itariki 7 z'ukwezi kwa munani 2026, ndetse umubiri we washyinguwe ku itariki 9 z'ukwezi kwa munani 2026. Uyu Desire byumvikane ko yari umusore ukiri mutoya cyane, kuko yitabye Imana afite imyaka 26. Yari umusore mwiza, umusore wari ukiri mutoya cyane kandi wari ufite byinshi byo gukorera igihugu. Bimwe tugiye kugarukaho ni ubuhamya bw'uyu musore Desire witabye Imana mu rugendo rw'uburwayi bwe n'uburyo yabyitwayemo, ndetse turaza no kugaruka ku marira n'agahinda Mitsutsu yagize no ku rugendo rwo gushyingura umubiri w'uyu Desire. Uyu Desire ubwo yatangiraga kurwara yatangiye abyimba isura cyane. Nyuma yaho ibice by'umubiri, cyane cyane mu isura, bitangira kugenda bivaho gake gake, izuru riragenda rishiraho, bifata amaso, bifata umunwa. Desire agenda avunguka mu isura gake gake, umubiri wo mu isura uragenda ushiraho. Nk'uko muri kubireba kuri iyi foto, Desire yari umusore w'uburanga bwiza, ariko nk'uko muri kubibona nyine muri uyu mubiri we yari yambaye ntabwo wamubereye mwiza, waramutengushye cyane, uranamubabaza cyane. Byinshi ku burwayi bwe twari twabivuzeho, hari na video twari twakoze mbere ibisobanura neza, mwaza kuyireba kugira ngo mumenye byinshi kuri ubu burwayi bwe. Icyo dushaka kugarukaho ni uburyo uyu Desire, ubwo uyu mubiri wari uri kumugirira utya, atakutse umutima ndetse ngo awukure n'abari bari aho hafi bose, kandi barabibonaga ko nyine ameze nabi. Mu buhamya uyu Mutsutsu we yatangaga ubwo bayiteguraga kujya gushyingura umubiri we, yavuze ko uyu Desire yageragezaga gushaka udustory cyangwa se inkuru zitandukanye zo mu buzima bwe yanyuzemo, akagerageza kubasetsa, akazibabwira, akagerageza kubasetsa uko ashobojwe kose. Ndetse ubwo yageragezwaga n'umubiri we, yageragezaga nawe kwikomeraho kigabo, gusa yageragezaga kugaragaza ibyo akunda, abakunda, ndetse agakomeza no kwizerera muri mukuru we Mitsutsu wari uri hafi ye. Uyu mukuru we akaba atarasinziraga, ndetse yageragezaga guteza bimwe mu mitungo ye kugira ngo abashe kuvuza uyu murumuna we Desire. Gusa nk'uko twabivugaga, umubiri we wari waramutengushye cyane, yacishagamo agasinzira cyane bitewe n'ingufu nyine nkeya z'umubiri wiwe. Uyu Desire rero wari ufite inzozi nyinshi kandi zitandukanye ashaka kuzageraho, yaje kwitaba Imana. Kumushyingura byaramarira gusa, abageraga aho hafi bakumva uburyo yitwayemo barariraga cyane, bibaza uburyo agiye akiri mutoya. Ngira ngo nk'uko mubyiyumviye, byari agahinda kenshi cyane katagira ikigero. Mureke twifurize uyu Desire ati Imana imuhe iruhuko ridashira, kandi Imana imutuze mu bwami bwayo, kandi tunafate mu mugongo uyu muryango wa Desire, tunabwira Mitsutsu ati ukomere cyane, wagaragaje ubutwari bwinshi kandi turabigushimiye. Ndabashimiye cyane ababanye natwe muri iyi video. Njye wabagezaga iyi video nitwa Jolivier. Imana ibarinde.